Yego murakoze ndashimira imana ndashimira na guverinoma yasizeho iki gikorwa ibi bihe byiza byo kwibuka murabizi imyaka myinshi abanyarwanda bari mu gihugu imbere ntabwo bari bemerewe kwibuka keretse ubwoko bumwe ndabyibuka benshi baranyandikiye bavuga bati mudusengere kubera yuko ntituzi icyo tugomba gukora kuri itariki ya gatandatu itariki ya karindwi mu gihe abandi bajya kwibuka babo twebwe dutegekwa gukurikira tukagenda tukibuka babo ariko ntabwo twemerewe kwibuka abacu ijambo rero imana yamuhaye kubasangiza abanyarwanda aho muri hose ngo mwibuke yuko imana izi buri muntu Imana izi buri mubabaro wose ifite igipimo kimenya umubabaro buri muntu wese yaciyemo ijambo riri mu byahishuwe 21 ni ijambo Imana ihaye abantu bose bababajwe ngo mwibuke yuko 21 umurongo wa 4 ibyahishuwe Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bizaba bishize bavandimwe banyarwanda banyarwandakazi n'ukuri twatiye mu bintu bikomeye ariko imana iragira ngo ikwibutse yuko nubwo waciye mu bintu bikomeye uyu munsi uri kagati kateretswe n'imana urabizi ko hari bakuru bawe barumuna bawe basaza bawe abafasha bawe umufasha wawe urabizi ko hariho abatakiriho ariko wowe uriho kubera iki hari impamvu ya mpamvu urongiye kwikwibutsa uyu munsi aho uriho hose uri Mose uri Musa wawundi waje agacyura akabohora ubwoko bw'Imana mwibuke ibyo Musa yaciyemo mu gihe mwaba mwarabyibagiwe ndafata umunota umwe mbibibutse Mose cyangwa se Musa ni umuntu wari umucikacumu yavutse mu gihe ubwoko bwe bukandamijwe ndetse ubuzima bwe butangira guhungabanywa mbere y'uko navuka kubera ko umwami Farawo yari yarashyizeho itegeko ko umuhungu wese uzavuka ari umunyayisiraheli bagomba gufata bakajugunya mu ruzi rwa Nili murabyumva ibyo mama we yatekerezaga atwise uwo mwana murabyibuka yuko bari barashyizeho ababyaza Farawo yarabategetse ko umunya Isirayeli uzajya uza kubyara niba umwana ari umuhungu bagomba kumurangiza bakamwiciraho ngaho murabyumva umumama utwise igihe cyo kubyara kirageze agiye kubise agiye muri za nzu zo kwa Farawo bagomba kubyarira ariko umwana agasuka bavuga bati n'umuhungu murabyumva uko yabyitwayemo abona umwana ari mwiza atse ndabigenza gute murumva umwana w'umubebe nubwo inyuma abatumva ururimi ariko burya afite roho ye ibiri kureba ibiri kuba umwana rero kugira ngo akure nk'abandi bamuryamishe muri Bereso ahubwo bakamufata bakamushyira mu gatebo bakagenda bagashyira hafi mu mfunzo hafi mu kuruzi rwa Nili ni ukuvuga ko yagendanaga n'urupfu buri munsi murabyumva nk'inzoka zihari ibisimba bihari uruzibamire n'ibindi byose ariko Imana ikinga akaboko ntibamurinde murabyibuka umwana wa Farawo umukobwa wa Farawo yaje gukaraba ako kana noneho akumva ko ari kurira
ubwo muri kumva ibyo mama wa Mose yatekereje ibyo mushiki we yatekereje ari kuvuga ati yo ati noneho wa mwana twari tumaze iminsi 3 tumuhishe ariko amezi 3 tumuhishe plito ariko ni murebe ibibaye Mose numuntu waciye mu ngorane nk'izo abanyarwanda haciyemo Nuko ariko Imana ikinga akaboko iramujyana nkuko na Imana yakuzanya Hiburayi Imana ikakuzana mu bindi bihugu hirya no hino aragenda Imana imusiga amavuta arakundwa akurira ibwami ariko nta na rimwe yigeze yibagirwa aho yaturutse uyu munsi unyumva wowe uri Musa uri Moze wahitwemo kugira ngo utabare ubwoko gabanyarwanda niwirebe igihagararo niwirebe amafaranga ufite na udafite ni wowe imana ibwira igihe kirageze kandi wowe uhirimbana ugiye gucyura ubwoko gabanyarwanda wowe uhirimbana ugiye gukura imigozi ugiye kwikata imigozi iziritse abanyarwanda niwirebe kugihagararo wibuka ko na Dawidi cyo yarafite gusa cyari buye itopito nta kindi yarafite ubwo rero igihe cyarageze imana ihamagara tuzi ko Moze yaje guhunga kubera yuko ntabwo yihanganye yakomeje kurwana ubwoko bw'imana arabizira kuvuga ukuri uzabizira guhaguruka ugahirimbana uzabizira ariko wibuke yuko imana nta na rimwe Nizareka abasirikare bayo bari ku rugamba bari kurwanira kuri ngo gutsinde ntabwo izabatererana irabarinda ubwo rero yaje kwambuka ajya mu gihugu cya Midian arashaka imana rimwe aragiye irazira mahamagara iti ni wowe nahisemo kujya gutabara ubwoko bwanjye kuko igihe cyari kigeze barakandamijwe imyaka n'imyaka Imana irabireba ireka bibaho ariko igihe kiragera kigomba kugera ndetse no mu byanditswe muri Luka 22:14 haravuga ngo igihe gisohoye Yesu aricara ngo afungure kandi intumwa nazo zicarana nawe igihe ku byo mu Rwanda cyasohoye Ibintu byo mu Rwanda itwara imyaka 30 kugira ngo ingoma ihinduke igihe cyashiranye RPF igihe cyashize igihe cyageze Moze musahuri witegure kuko ugiye gucyura ubwoko bw'Imana kuko ugiye guca ingoyi ku bwoko bw'Imana ubwo rero Moze yarambutse aragenda asubira handi muri Egiputa aho ubwoko bwe bwari bufungiye Agezeyo bene data turabizi yuko Imana yamuhaye imbaraga imuha ibitangaza n'ibimenyetso agomba gukora muri Egiputa noneho rero aragenda abwira Farawo ati reka ubwoko bw'Imana butambuke ariko Farawo ntabwo yumva ikintu cyonyine gikora kuri Farawo ni icyo bita pressure twarayibonye ikora muri dosiye ya rusesabagina pressure irakora n'umbwire ko idakora tugomba gusunika tugomba gukora n'ukuri rwose nejo nabonye amahirwe yo kuvugana na rusesabagina ndanezerwa cyane ibyishimo biransaga ibyo byishimo n'iby'Imana igiye guha abanyarwanda umunsi ya migozi y'ingoyi Imana yayiciye tuzagira ibyishimo tumere nka wa mubyeyi umaze kubyara umwana none hakibagirwa agahinda kose ibyo bintu Imana yansezeranije kwizabikorera abanyarwanda mu buryo nzajya nzamvuge nise Claudina nise Premier Ministre uribuka agahinda twari turimo tugashake twumva ari nk'inzozi ntabwo tuzabyibagirwa ariko Imana yabidusezeranije izaduhanagura amarira yose ubwo rero nsoza ndagira ngo mbabwire yuko ubu ngubu Moze yarangije kugera ibwami yarahageze
ndetse atangira kubwira umwami ati ni ngombwa kureka abana b'Imana bakambuka. Uwo maze ni wowe wagiye kuri YouTube, ni wowe watangiye ukavuga uti nanjye hari icyo nkoraho. Hari abantu bibumbiye hamwe bashinga za organization, hari abandi bashyizeho imigwe ya politike, hari abandi bari kugenda bisuganya. Mose yarahagurutse abwira Farawo. Farawo ariko ntiyumva. Noneho Farawo atumvise, Imana itangiza imuteza ibyago. Ndagira ngo mbabwire ko mu Rwanda ibyago bimaze igihe kirekire. Ibyago ni ibihe? Uri kureba inzara, uri kureba amabandi, uri kureba uburozi, uri kureba intambara. Tugeze ku cyago cya cumi. Abatari babizi mumenye ko hari aho ngaho tugeze, ni ukuvuga ko gutabarwa kwacu kuri hafi. Icyo cyago cya cumi muri Egiputa cyari icyago cyaje kikica abana bose b'imfura, ndetse n'urugo rwa Farawo ntabwo Imana yarusimbutse. Urugo rwa Farawo narwo rwaratewe. Ubwo rero turabona yuko muri Congo abana b'Abanyarwanda bamaze gushirirayo. Sinzi niba mwarabonye analyse Professeur Charles Kambanda yakoze, aho yari ari kuvuga ko muri Congo mu mirwano ikomeye ku munsi umwe hapfa abana b'Abanyarwanda 400. Abana b'Abanyarwanda 400. Ariko ntabwo bizarangira aho ngaho, kuko uko iminsi igenda yicuma bizagera no ku nzu ya Farawo. Farawo rero ntabwo arekura, ntabwo yumva, keretse iyo urupfu rwageze mu rugo iwe. Uyu munsi rero turi mu gihe cy'icyumweru gitagatifu, ni igihe twibuka imibabaro ya Kristo. Ariko twibuka ko Kristo ntabwo yabambwe gusa, Kristo ntabwo yapfuye gusa, ahubwo twibuka ko n'umuzuko. Ku cyumweru hazaba umuzuko. Ikindi nashaka kubabwira ni uko ubu ngubu Abayuda nabo ubwo twiziza icyumweru gitagatifu mu idini ryabo rya Judaisme, nabo bari kwizihiza icyo bita Passover. Batangiye kwizihiza kuri uyu munsi wa gatatu, izamara icyumweru. Ni ukuvuga ko Imana yohereza marayika ariko habonye amaraso akabacaho akabanyuraho, ariko abana b'Imana birangira bose babatu. Ndabona rero ko Imana iri guhumuriza Abanyarwanda ibabwira iti ndabizi ibyo mwanyuzemo. Farawo ndabizi ukuntu yanangiye umutima, ariko ndi Imana yamuremye. Uko bigenda kose ubwoko bw'Imana buzabaturwa. Nuko rero Abanyarwanda, Abanyarwanda kazi, ni mugire kwizera, ni mugire imbaraga, ni mwambare imbaraga cyane. Nshoje mbaha ibyanditswe muri Yesaya 25:8. Yesaya 25:8. Haleluya. Haravuga ngo 8. Haleluya. Ngo kandi urupfu azarumira bunguri kugeza iteka ryose. Uwiteka Imana izahanagura amarira ku maso yose, n'igitutsi batuka ubwoko bwayo azagikura ku isi hose. Uwiteka niwe ubivuze. Mana ishobora byose, ndagushimiye kubwira ijambo rikomeye uhaye Abanyarwanda. Ijambo ryawe ntabwo rikuka, ijambo ryawe ntabwo rihinyuzwa. Watangiye gukora, wakoresheje uhagurutsa Mose, kandi Mose n'uyu wese wumva, n'uyu wese uri gukora iki kiganiro, n'uyu wese wahagurutse. Turagushimiye rero kuje guhanagura amarira, kandi ko uje gusohoza ijambo ryawe. Uri Imana ibatura kandi itanga ubwisanzure ku bana bawe. Ushimwe, ushyirwe hejuru. Kose.